trust me ntujye ubona umwanya ntugira ute nugusinda no kugira gute umwanya ni ubonye se shaba ari uwuhe umugore wawe aranatwite atwite indayiri ya mugabo Like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ago. ngaho nyumvira n'usukunje n'icyo utangiye pa umbwira bite se kubera icyo umamagaye izi saha mu gitondo kandi ubizi ko ndi kumwe n'umugabo koko none se ubu iyo tuba tukiryamye akaba ari ufata telefone byari kugenda gute kweri ngaho nta aracyahari umbwire kubera icyo umamagaye nyine sinakuje kuzajya umamagara ariko ngaho amafaranga si biki oya ntukavuge gutyo mani jya wubaha abantu bari nawe nibagirwe iki kuba banza ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga banza wumve kuba njye nawe hari ibintu duhuriyeho ntabwo biguha uburenganzira bwo kujya umpamagara igihe cyose ushakira hanyuma bikagenda gute ushaka iki urashaka iki urashakira iki umva agaciro uragafite urabizi rwose ndakwemera ariko igihe ko nanone mfite umugabo mariye kandi ikindi sha ubizi ko amafaranga ariyo tuyakuraho umva nuko neza ugize gutya nyine akadufata bitahita biba induru nta kintu wazongera kubona urashaka ryari se mbwira basi nshaka umwanya aka kanya kandi nakubwiye ko agihari okay basi reka ntacyo ndaza kukubwira uye mbabarira usiko aribwo nari nkibyuka ibaze ko nari ngiye kujya kumutegurira icyayi ubuse ibaze nyine ahise aza agasanga tukuvuga shawa kwihanganya ndaza kukubwira mbabarira ndakwinginze nose uje telefone kandi arongeye kugiye kunegura breakfast nibyo narindi gukora ndetse muvuganaga amasaha mu uza kwishana hano hose ntabwo naje kwisha ahubwo nuko narisohotse kugira ngo ntakusakurize kandi njyane urumva kwizera kubera iki ndabona muri wowe nyine nazi ikibazo ufite sinzi kubyuka mu gitondo ujye kunegura breakfast none se wowe amasaha watahiye warangiza ukaza ukanaryama ari amasaha niyo icyo gihe cyo kuganira n'abantu bashakanye ariko wowe uraza ugahita wiryamira se mu rugo rwanjye ni ikibazo uba usanze ndi kuri telefone rero ntaki none se nzabaho nta muntu umpamagara wowe se ko mba ntakubajije muri njoro waje kwisha ntabwo nihishaga none se muri urugo rwose hari aho nemerewe kwitabira telefone ahantu hose nshaka no muri toilette najyamo ibyo rero ntitubigira ikibazo sibyo umaze iminsi uri kunyenzaho cyane buri gihe ushaka ko tugira ibintu dupfa kandi icy'ingenzi twagakwiye gupfa ngiye nawe ntabwo turanagipfa like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ko ntakumira none ubundi nk'iki ni igiki ni umugabo
ni umwana naje kurera ni ibiki ku bantu baragorwa koko ngandebera nabyo masa no kubirambirwa ubu gusa ngo kwari ukugira ngo komana ubu se yewe nemera nkabyarira iwacu byari ko bitwaye iki Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Whispers of a Christmas long ago. urakeye In the stillness, I can feel gusa uyu we mana yanjye love was in the air. shari The stars were shining bright, and I still hear the whisper of that night. We walked shu the moonlight, hand in hand, so slow. Every step ngaho ndebera ibishati ibipantaro imikandara mu buriri ubu koko gusa uyu mugabo ni bwoko ki ese kankubaza naje hano gukora iki kugira ngo unyereke ko uzi kunywa kurusha abandi bagabo bose Babe, why are you shouting? pardon mbese umva nta n'ikintu cyabaye banza wirebe urebe imyenda uryamanye urebe n'amasaha nageze bite byawe n'amatushwa urabona biri normale umuntu ungana nkawe umugabo uri mariye ugataha ukaryama reba amapantaro imikandara ibiki byose bite imyaka ufite urabizi neza ko atari ikiri yo kurarana imyenda wambaye ishati nta nubwo ari na pinjama se bite byawe do not touch me banza usobanurire kubera iki ushobora kumpa impamvu yatumye urara wambaye gutya ese ubundi ko wageze mu buriri ko urakuzi ese urabizi neza ko amafaranga yawe atariyo yanzanye hano ngewe papa wanjye ayakurusha ntabwo navuye iwacu kugira ngo nze hano kubivaze n'umutako muri ino nzu urabizi neza Sorry. kurya iwacu ntabwo naryaga na neza cyane kukurusha mfite n'amahoro umeze neza mbwira niwe ndi kuvugisha Babe, ariko reka nkubwire biri nomo yuko ngewe niba ntashye mvuye mu kazi c'est pas normal c'est pas normal ça niba numva nshaka kwenjoyinga mu nshuti zanjye ndagenda hanyuma ngiye naje hano gukora iki ndi umutako wo muri ino nzu Babe, sorry. ibiryo harya wowe urusha amafaranga papa navuye iwacu ndaza hano ngusanze kujya ngo tubane nk'umugore n'umugabo ntabwo nari nje kurya kubera ko iwacu barusha runo rugo guhaha sibyo data amafaranga afite wowe nta nubwo urageza muri kimwe cya kabiri don't think yuko naje hano kurya rero mfite n'abandi benshi bashobora kungaburira ariko ntabwo aricyo cyanzanye hano nta nubwo ufite isoni buri munsi ni ugutaha wanyweye ngo bizi kubera akazi ngo ugasinda ugataha ukarya can you imagine tu n'as pas honte akanya nako niyo ukabonye kaba ari akahise sha icyakoza na rumwe Ikiza. kurahaza Ikiza. hanyuma Ndamabizo. ibyo bimaze sha babarira rwose pe aho bigeze rwose tumode gute kandi ikintu kizaba ntuzavuge ko ntakubwiye narabikubwiye maze iminsi ndi gukomplaininga kuri iki kintu ushaka wanyumva bitabaye ibyo ruzasenyuka tutaranarwubaka nta n'amezi angahe arashira tubana ariko reba ibintu buri kwigira Babe, biri nomo ko umugabo nomo iki ntabwo biri nomo ntabwo biri nomo niba ntashye sibyo
Mwumva ndashaka kwizihirwa, ndashaka gusangira n'abavandimwe. Biri normal. It's not normal. Ntabwo biri normal. C'est pas normal. Du tout. Wiseka sinkakubwira ariko nguseke. Uzi ko hari igihe uzicuza bino bintu nari ndi kukubwira kandi ntuzabwira ngo sinakubwira. Trust me. Ntujye ubona umwanya, ntugire ute nugusinda nukugira gute. Umwanya ni ubonye se shaba ari uwuhe. So what about you? Ndabyutse na breakfast mbyukije kuri aya magambo wari kwimbira turi ku meza. Ese ubona bikwiye umugabo ubitaho akagira ute witwara nkawe. Umugabo najya mbyuka ntekera nkakora buri kimwe cyose ntago ari nkawe. Uski haya? Haya nini? Uraza ukaryama n'ibishati n'ibipantaro n'ibiki mu gitondo ngo ngiye mbyuke njye ndi umukozi wawe ntaraza ntago waryaga naje hano gukora icyo utakoraga ntaraza. Wizita ko nagikora. Okay. Ubwo rero nyine nimba rusanzwe urya abagukoreraga izo breakfast baziguhe hanyuma icyo ngicyo naje gukora nimba rusanzwe ugikora uzakomeza ugikore. Silence slow is falling like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ago. Uzigiye maze nkushakira. Shana se wamburiye rega nawe urabizi ko mba ndi mu kazi umva tumaze iminsi Gisenyi sha niyo mpamvu wambuze gusa umva ni sereri pe. Ese mwagiye musenge Imana ikabaha abagabo b'abakire mukajya muri kwirwa mwirukanka imisozi. Abagabo b'abakire sha kungezayo ceceka. Byagenze ute se none? Ufite story nyinshi we byihorere niyo mpamvu nakubwiye ko ngushaka. Umva ndari rero nanjye nguzimbwiye. Mbabarira none se amakuru hano. Sha ni meza ndashima Imana. Tugende ndabikubwira mu nzu kuko ni birebire mana we. Kubwira amagambo umirwe yitse kandi se kuri kunera ubwoba biraguteye uri kunera ubwoba ibintu ngiye kubwira biteye ubwoba ni biki se bitekerezaho shambwira mfite inkuru nyinshi ushaka mpere ko yihe kwanza ngenda ndashaka umbwira ikintu cyatumye mamagara wagira ngo urapfuye we cyane narimwe kumburiye nyine. Reka duhere ku cyambere. Mfite umugabo nimba ari umugabo nimba ari umutako nimba ari ivaze simbizi. Byagenze ute se? Akaza akora nako kuryama no kurya gusa. Kandi iwacu naryaga neza kurusha hano. Nase kamubaza ubundi mwashakanye mutararyamana. Cyangwa nyine ufite impamvu wa mugani wabyigutishije. Nyine nawe iyo mpamvu yitekereza. Natangare rega ndakuzi. Sha umva nase mbwira bimeze ngiye nawe twahuye nka kabiri gusa. Umva nyine ntago expectinga ko bizakomeza gutya. Mana yanjye. Noneho intime wanjye wonde nikundira byose all in one. Ase we nuzahinduka nagura tutigeze tureka neza. Na nubu kandi warashatse. Banze kumubwira impamvu na twateguye ubukwe ngiye na kera byihuse. Byagenze ute? Nari ntwite. Uratwite? Ariko ndumva kuba utwitwara n'umugabo nta kibazo kirimo. None si iryo vaze urumva ryo ryantenda. Wowe ko ikibazo utari kumva. Gusa urumva naguhamagaye ngo nkubwire ko ntwite inda y'umugabo tubana ndari kuba mbifite ikibazo. Zuzu. Utwite inda yandi? Gusa ifite amezi angahe? 2. Ntabwo iragaragara. Nose utwite inda yandi? Usumva naguhamagaye ngo nkubwire ko ntwite inda y'umugabo tubana. Zuzu utwite inda yandi? The one and only pack all in one. Mbwira ubwira iryo vaze rya irabizi. Ntabyo azi. Noneho ikibazo nta nubwo gahunda yo kubyara yumva vuba. We ngo nukubanza amafaranga kayagwiza sinzi ngo azagwira ryari. Hanyuma se ino nzu mubamo biki? Ngo ni nyuma y'imyaka 5. Hanyuma iyo nzu uzavuga ko niyo mpamvu naguhamagaye hano. Hari indi nshuti uzingira.
hanyuma se ujya kubikora wangishije inama none utangiye kunyihaka ngo biba bindenze uri inshuti yanjye use paka aramutse aje hano iryo vaze rikabimenya ntabwo azabimenya nyine tugomba gushukura niyo mpamvu naguhamagaye hano ntabwo azabimenya umugabo warambabaje niho rero ase n'umugabo nasuko turakora iki mbabwiza ukuri wese ufite uwo ntabwo uri ari umugabo wabo nyine uri guplaninga gukora iki ntabwo mbizi niyo mpamvu naguhamagaye ngo uzufashe umbwire icyo tugomba gukora birandenze kabisa mana yanjye kumviriza ubwoba noneho kundusha reka mumbwire sibyo ukamwereke mfite plan mfite plan icyo ngukundiraga ntabwo ujya wigurira mbwira And I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand so slow. With every step the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder. Our souls. Wese kandi uvuye. Yazenze kuba njye nawe dukundana bestie. Uvuze? Tuba dukundana mustezi zose mufite. Uzifite. Ubwo yatangiye. Kugira ibiki. Subise ko turabafeza. None simeze. Ese neza. Wese umeze ute? Shama bakoze kabisa. Ngira ngo urabibona ko ndi kwitegura ngiye Yesu mugire ko nawe ugiye kuvuga. Aha. Ese ugenda? Imana nakubwiye Ese ndatinze. Nakubwiye ibibazo mfite. Mfite ibibazo. Byagenze gute? Shama uva nagira ubukene ibibazo byaraje byose byagenze. Ushatse kuvuga iki? Sinzi ko ntabwo nyine tu. Nawa mubibi twarashwe ntabwo tugikundana. Icyo si ikibazo nyine mvuga ukuntu mahane byagenze urumva. Byanshitangiye bita Kristoyize. Keri? Yeah, Keri. Byanshitangiye byatanga. Ejo bundi nyine twari turi kumwe tu. Timuro nyine turimo turagana na motera story y'umukunzi wanjye nyine uko byagenze ko amafaranga yabuze bikemwe cyose. Umukunzi wanjye akagenda. Arambwira ati nyine hangaye n'ibiki nyine tundi kumutera story. Noneho umukobwa agira ate aramuhamagara. Amaze kumuhamagara arambwira ati yego nta kibazo ndi mu rugo kwino ndebe. Ngira ngo wenda n'undi mukobwa bisanzwe biraba nyine tu. Singiye kubona umukobwa arinjiye. Ariwe basigaye bakundana. Nsanga ni girlfriend wanjye mani niwe basigaye bakundana. Noneho umva ukuntu byaje kuba fight. Kiri yabaye asa nyine babaye basa nk'abagenda mu cyumba. Nsigara muri salon mva muri salon ngira ute mbaho umwanya ndasohoka. Je nigira hanze bisanzwe ndi kwitekerezaho mani nataye umutwe nasaze. Umukobwa arasohoka. Aje dutangira guserambaza ati se ushaka icyanga uri mu biki bundi hano wageze nambwa atari kwa ku nshuti yanjye aho ndibaza ngo wageze ute ngo ni kwa boyfriend wanjye aka kanya se nta n'imisi ngayiciyeho nta kwezi nuriya mwise mukundana prison n'inshuti yanjye ibyo ntago bindeba ngo mbabuvana utahe ni mudashaka gunsenya nyine mani bitewe n'ibintu yahise nibuka nagiranye nawe ntangiye kubimubwira n'iki nibwo namukuriye aramubera kimara kumubera bro naba baraje nyine Keritu abanadufashe bafighting umani ngo umugore wanjye ngo ibiki n'ibyo ndambwa ati mani uyu nguyu nakubwiraga niwe twakundanaga kansiga ngo yanga ibyo ntago mbyumva mu gihe ibyo mushaka nibyo kubikora muri goberana mu rugo rwanjye biki umukobwa bari rukansaragiye sigarana na kiranga turakubitana mubiti ngome mutagenda none byanyawe icyo ndi gukora kandi uramubibi urabizi ndamukunda ariko nawe uri kwivuna mu mutwe nivuna gute se ubwo igihe wambwiye natekereje ikintu uri kurushywa nacyo cyanshanze se mani nuko nguko wambwira mani ese ko bizi ko uriya mukobwa mwatandukanye ubundi ikindi uri kumushakaho ni mureke nyine ese urumva namureka ngutyo byoroshye mani ikindi cyo gihe ngo umwikuremo erega ndamukunda
kuba umukunda ntabwo bivuze yuko mutatandukanye si mwatandukanye shamani nyine rego twatandukanye mu bintu bidasobanutse uraho ariko ngaho nta kintu cyadanje reka muri abantu bakuru ntabwo mwatandukana mwaratandukanye sibyo shamani cyo nyumva ko basi ndabwari mwenyo ngira inama y'icyo ndi gukora Ahubwo kuko rero reka ntago mubwire. namurika nguryo tu reka mubwire tuza mubwire urabona uriya mukobwa byararangiye ibyawe nawe byararangiye yabonye n'undi mu boyfriend ngira ngo warabibonye sibyo ndabizi wa mukobwa arankunda ahubwo ehe aragukunda umva story nyine ngubwira icyo nyeka cyaba cyaratumye ajya kuri amutipe Mana yakurikiye amafaranga ariko kunkunda arankunda nuriya mukobwa rero afite amafaranga ntayo afite arayafite yaza kuba afite ntabwo ariko ndeka najya gushaka amafaranga uriya mutipe afite amafaranga bro ehe rero nimba uwo mukobwa agukunda si ubuse ko agukunda aragukunda ndabizi ese umunese ahubwo amubera diri ya danje reka uriya mukobwa umurya amafaranga nta kindi We walked beneath the moonlight, hand in hand, so slow. With every step, the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Bells were ringing in the distance, softly calling, like a song that never fades, forever falling. And though the years have come and gone, that Christmas night lives on. In every snowfall I see us there. Tugiye gukora stretching Siko tumye mu ndahanjye. Kubabara. Simbizi kubabara. si bisanzwe dusanzwe dukora siporo Oya, sinzi. Ndikubabara cyane. mujyane kwa muganga Oya, ntacyo. Reka ndanywa amazi birashira. Ndikubabara shaho. ufite icyo kibazo Kanda hano cyane. Ndikubabara hano. babe ufite icyo kibazo Ntacyo. Ni kubera twirukanse cyane nyine. Ndananiwe. Ndikubabara ndana. kwirukanka sanzwe Ndananiwe. Bebe, Ndumva ni sereri. Ndumva ni sereri. reka mujyane kwa muganga sibyo mujyane kwa muganga sibyo Ntacyo. Reka ninywa amazi birashira, sibyo? tugende itunganye oya babe Kunywa amazi bihita bishira. tugende itunganye tuba duca kwa Waretse nkanywa amazi ko savani. sister nawe ndikubwira ibintu ukabona nta kintu ufashije ubu ngubu uragira ngo abe ari ndi ufasha Nyese kuki umuntu akubwira si wumva wakabaye warumvisha ibyo reka mubaze ubu ngubu ningira umugore mubi nkagira umubyeyi mubi nkagira nawe mubi uri mushiki wanjye ari we wagakwiriye kungwanira ishyaka iyo uza kubuza ubwenge sibyo wakabaye waranyumviye ntacyo ugasigarana ibibazo byanjye n'ibya mama icyo umugore ukaba waragikuyemo none ubu ufite bitatu ubwo si ubwo nibyo byiza noneho nawe nyine ubwo ngubwo nyine ujya kumbyina hejuru tu okay ntacyo reka ndeke kukubyina hejuru ngaho mbwira noneho habaye iki mu rugo rwanyu mu ntambara mu rwana mugeze mu ntambara ya kangahe y'isi mu by'ukuri nanjye ubu ngubu sindamenya niba ari njye kibazo cyangwa ari umugore kibazo kuko duhora dushwana buri gihe mupigize aho intambara zo mu buriri gusa nta myaka nta na ibiri kimwe intambara zo mu buriri sabe nta na intambara kimwe kabisa sinzi ngo hamwe ngo ntabwo ngo ndi umugabo ngo ukwiriye gutegurirwa ngo ibyo kurya ngo sindi umugabo utegurirwa ngo ukwiriye gutegurwa breakfast n'iki sinzi ngo kubera iki uri umugabo ukwiye iki ibyo bindi ibyo biva cyambere mba nahashye sibyo amavuta meza mba nayamugure imyenda myiza mba nayimugure nta kintu na kimwe mba natitayeho ikomeza nyine se birangirira aho ngaho birangira mu kugura imyenda what next bro ngwiki ari ku isi ibibazo ujya kumera nkawe ngambwira nawe icyo wari ukeneye mu rugo rwawe ubu neza ushatse umugore ngo umugurire amavuta n'imyenda ngo unahahe stoke mbwira mbwira ava muri ibyo ngibyo mbwira ikibazo gihari ni iki mani njyewe icyo nzi nuko nta kibazo kiri muri runo rugo umugore ararya imyambaro ibonera igihe amavuta arayabona nta kintu kimwe atabona muri uru rugo
Mwese ushatse kuvuga ko nyuma y'ibyo bintu nta kindi kintu ukora? nicyo kintu gikenewe ku mugore wishimye umeze neza ufite amafaranga. Umugore wishimye se no waguriye amavuta n'imyenda wona hahiye stock bujuje. Akubro wajureka kubuzanga manye. Roje ko nukira mu rugo rwanjye. Ntago ari kugutuka ngo yariye ngo yanyweye. Bro reka nkubwire ikintu kimwe. Kimenya cyose n'amagambo uri bukoresha. Menye neza yuko ndi musaza wawe kandi mukuru. Ibyo nigeze mbihakana. Kuba uri mukuru ntago nabihakanye rwose ko umusaza wanjye mukuru. Kuba uri mukuru kuri njye byakaguhaye gutekereza kundusha. Umuntu nkawe mukuru kuri njye uratekereza ngo yariye yanyweye. Umuntu nduta akaba afite ibitekerezo by'uko washatse umugore mukamugiye kubyara. Umuntu nduta atekereza gute ko ubu se tegereje iki? Kumera amahembe. Nibakungira inama se byakunaniye wasohotse ukagenda. Ngo ngire inama gutyo umbwira amagambo mabi. Nose niba nshobora kuba mfite umugore mu buriri buri gihe. Buri gihe habiki? Ese undeka ngoze. Sibyo? Hashize igihe kinini mukoze mariage. Yego si kinini cyane ariko kirahagije. Sibyo? Umugore waratwite. Agatwite ko nje naganda afite yo gutera indungu. Mfite kugira ngo abanze ngateganyiriza umwana uzavuka akaba ameze neza akagira buri kimwe. Ntago nshaka kura mu buzima, ntago nshaka umwana wanjye akura mu buzima ngo twakuriyemo. Ubu ngubu koko kubera iki Imana yarebye mu bantu bose ikabona igomba kumpereza musaza wanjye w'ikigoryi. Burya ni igitutsi cyakanganutse. Oya bibona ararebye isanga kubera niwo nkwiye. Ase man kubera iki reka nkubaze. Man ndagira stress zo muri uru rugo sibyo? Kuba mfite umugore w'urugo ry'urumara ngire nawe sister nazi ukuntu umeze nukuvuga gusa n'ubugambo bwinshi. Wakabaye warakemuye ikibazo kimwe ugasigarana njye gutesha umutwe ntushyiyemo n'icyo umugore. Ntabwo nakugiriye inama. Ntabwo narakubuje ntabwo narakubwira uyu mugore ko muzi. Okay ibyo wikarakasamo byose musaza wanjye mwiza nkunda cyane w'igikundiro. Aya ngumenyeshe ko umugore wawe asigaye yahereye kera aryamana na ex we. Wanyumvishe Glory barasubira ibyo binavuze umugore wanjye Glory mbabarira umugore wawe aryamana na ex we. Umugore wanjye ngewe umugore wawe none se wagiye aho ngaho ngo nta kintu ngo ntacyo ushaka gukora ngo wamuguriye amavuta ngo n'imyenda hajya umugore wanjye ngewe uza akantu karenze se umugore wawe atwite inda y'iriya mbwa aho ngaho waragiye mu buzanga atwite inda y'iriya mbwa nakubitiye none ko utabasha kuyitera barayiteye nyine ngo ntabwo uzabyara ngo uzategereza ngo nyuma y'imyaka 15 none ugiye kubura ibintu byose bro wikisaza mani wikisaza ubu bwose n'ubuzanga bwawe basubiremo gogo mbabarira umugore wanjye ngewe atwite inda y'iriya mbwa yego nawe kuri kumwita imbwa si yakoze ibyakunaniye si wabyanze si byakunaniye ngo Glory gabanya amagambo sawa normal nukisaza byose no warabyiteye none wazi igihe kingana kibizi byo we ahubwo umaze igihe kingana gute uzi ko byakunaniye gukora ibintu utanatugisha n'inama ngo tugushakire n'imiti byiguze imiti ikora iki imiti igufasha gukora ibyo ukora ese sibaho siko numva uri kuvuga nkaho ufite amakuru bro byambabaje ngewe ubaye amagambo niyo uri kumbwira hejuru yuko uzi neza ko umugore wanjye arongorwa n'imbwa njyewe nabimenye uyu munsi ariko ikintu cyo cyanambabaje kuba ibyo akora biramureba njye ntabwo umutepo zatuye ntabwo namenye waba kariya gahungu rwose gusa ntabwo ngashaka iki bro rambabaje sugira ngo naje hano mfite agahinda bro bagutera ridamani uri aho ngaho ngo zwara la mani ifate ndongora umugore nzi ngo mani ngo ngiye kuba mu buzima bwiza ngo ngiye none narongoye ndaya mu rugo rwanjye
ubundi wowe reka nguriza umuntu utazasenyera ngo urebe ko ibintu wajya buri ugenza gukora gake gake yase gute Gake nyine. ninde ubaga uburenganzira bwo gukora ako ese kuzagiye kuzana tutavuganye ubundi ko twe twavuganye ko ndi bukubwira nigeze nkubwira ako ubundi kuva ryari nsigaye nshaka kukureba ubundi nkabanza kuguhamagara cyangwa se nkagiye ako umuntu wakuroze menya atarakarabye harakosha ndi umugore w'abandi ntabwo ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo igihe cyose ushakiye ugomba ubaye inzobe uri kwisiga urimo urarya uri gukora ibiki none none se we hari uri kunyibwirishwa gutyo ni gutya nahoze nsa ariko ntabwo ari uko wasaga uzabaze byagenze gute rero simfite umugabo wasanga ari ese uko asa neza kuba ufite umugabo birakuraho yuko n'ubundi njyewe iki se iki icyo utazi ni iki ubwire kuba mfite umwana wawe kuba dufite umwana ntabwo biguha uburenganzira bwo kumfata uko nshakiye wirirwa aho bitamba uburenganzira se ni aho bitamba uburenganzira ni hehe mfasa ahubwo ngenda nakubwira icyo nagushakiye niki cyakumaza ubwoba cyamaze ubwoba uzi ko uriya mugabo umunsi yagusanze haraza kurasa ariko arasa iki reka nkubwire ibyo bintu buri kunyigiraho ureba ukuntu buri kunyigiraho umuntu wadanje umuntu urenze umuntu ugize bana ibyo ni iby'akanya gatoya wowe ukwiye no kumfata neza mwana wowe ukwiye no kumgenza neza ukanyuba ukamfata nk'amata y'abashyitsi uri kumva kuko muri kano kanya wowe mufite gutya uri kumva wowe mufite gutya wowe uri mu biganza byanjye ntabwo ahubwo reka ibyo ngibyo tubyorere si byose nimba ari n'amafaranga ntarebe nyine rya nyine ry'ifiriti byose byose wabuzwa n'iki umva nyine mu mutu ese ko ufite ishazi ibintu ndya nuko mbayeho ntabwo bikureba nta nubwo uri supposed kumva ufite ishyari sibyo ariko njye nta shyari ngufitiye so kubera icyo ukomeje ubinyurira ibyo tubyorere none ari ikindi waje ukurikiye atari amafaranga nimba ari urukundo se naruguhaga se ndabizi waje nutamukunze ibyo nanubwo na ngombwa ahubwo mva mubwire mari muri iyi minsi nifite ubukene bw'imyemerere nazi so hano nagari muri banki icyo tumva ni iki ariko ugiye bika ko nta mafaranga njye ntagikora nta mafaranga y'umugabo mba ndi gukora ntufite umugabo umunsi yadufashe uriya ni umubosi mani reka mubwire si byose ndashaka ko nguriza ngahanyumvira uzanyishyura ryari ushobora nko nguriza ngahe uzanyishyura ryari se nubyara njye ntabwo ari njye uzira ubugora ariko nyine umva se tuvuga gahoro ibintu byo kubyara njye nawe ibaze nk'umukozi abyumvise ese so uri kunzamura kamera ubundi Imana yagakwiye kuza hanga kwe tuvuga ati karibu umugabo mwiza cyangwa se umusore mwiza nta nubwo tugomba kubonana muri uru rugo ariko urabizi neza ko hano ari mu rugo rw'umugabo ariko njya kuzana banje kuguhamagara kandi sinzongeye kuguhamagara mbwira ati ndaje njye umbwira uti yagiye kandi icyo reka nkubwire sibyo nukomeza kunyigira ngo Imana ujye umenye yuko anytime uzakora iki ibyo byishimo uba ufite uzakora iki ibyo byishimo ufite Mari nakanya gato bikarangira bikagenda bite nushaka kunyitwareho neza nese kutangiye kuraka mbwira uzakora iki bizagenda bite ukuri kwajya no hanze ngaho umva ibintu utangiye ibikiza uko yakuri ubibwira nde nese uyobewe iki ubibwira nde ko nkwaka amafaranga ukanyigira ntuze mana yanjye ngaho nyumvira nk'ibintu utangiye kuvuza wowe nguza nese kuta oya manzi uceceke ibintu byo kuvuga ngo kuri uzabibwira nde hari undi sobora nawe muri inzu ibintu utangiye njye nawe ntabwo byitwa erega maya nubwo twashwanye uriya mucamu w'ubukwe n'inshuti yanjye amafaranga amafaranga se urumva bigenda bafite amafaranga utayafite se kwanza urabizi ko hano hari icyumba iki ni icyumba cyawe ndashaka amafaranga Silent snow is falling like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ago. In the stillness, I can feel the glow. Love was in the air, the stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We
walked beneath the moonlight, hand in hand so slow. With every step the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Whispers of a Christmas long ago. Whispers of a Christmas long ago. In the stillness, I can feel the glow. Love was in the air, the stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand so slow. With every step the world was wrapped in snow. Our hearts were full